Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu abwira abafarisayi ati, ndababwira ukuri koko, umuntu utinjirira mu irembo ry'urugo rw'intama ahubwo akuririra ahandi aba ari umujura n'igisambo. Unyura mu irembo we aba ari umushumba w'intama. Ubugarira irembo aramwugururira n'intama zikumva ijwi rye, maze agahamagara intama ze mu mazina yazo, nuko akazahura. Intama ze zose iyo amaze kuzikura mu rugo, azijya imbere zikamukurikira kuko ziba zisanzwe zizi ijwi rye. Ntizikurikira wo ahandi, ahubwo ziramuhunga kuko ziba zitazi ijwi ry'abahandi. Yesu yabahaye icyo kigereranyo ariko bo ntibamenya icyo yashaka kubabwira. Nuko Yesu ati, ndababwira ukuri koko, ni njye rembo ry'intama. Abandi bose baje imbere yanjye ni abajura n'ibisambo, n'intama zanze kubumva. Ni njye rembo, uzanyuraho yinjira azakizwa, azishyira yizane kandi abone urwuri. Umujura agenzwa no kwiba no kwica no kurimbura. Njye rero nazanywe no kugira ngo intama zanjye zigire ubugingo kandi zibugire busagambye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Nyagasani Yesu arakomeza kutwihishurira nk'umushumba mwiza. Ivanjiri tumaze gutega amatwi irasa niyo twateze amatwi ejo ku cyumweru cya kane cya Pasika, icyumweru cy'umushumba mwiza. Amagambo tumaze gutega amatwi, buri wese uri mu Kristo, uri muyoboke wa Yesu, ayakire ayagira ye. Yesu araduhishurira ko atuzi kandi n'abigishwa be bakamenya ijwi rye. Niwe rembo, niwe nzira kuri n'ubugingo. Mu kudusobanurira ko ari umushumba mwiza, arigereranya n'abandi baje ariko bagamije inyungu zabo, batita ku ntama, bo bagakora nk'abacancuro, nk'abajura. Yesu niyo dukurikiye. Koko rero dukomeze kumva ijwi rye. Ijwi rye rivugira mu mutimanama wacu, rivugira muri Kiliziya, rivugira mu Bakristo, rivugira no mu bandi bantu bose b'umutima mwiza, riduhamagara gukurikira icyiza. Yesu cyamuzanye no kugira ngo tugire ubugingo, kandi ubugingo busagambye. Twese rero tunyurwe no kuba muri Kiliziya ye, koko tube igikumba kimwe, akomeze kuba ubumwe bwacu. Yesu aturagire, tumubere koko abayoboke, tube intama zikurikira umushumba mwiza. Yesu ni umushumba mwiza, twese aturagira mu rwuri rutoshye, ariko yadutoye turi mu moko, muri za sosiyete zitandukanye. Ijambo rye ryakirwa mu muco, imico igiye itandukanye. Nibyo twumvise rero mu isomo rya mbere.
intumwa zamashe inkuru nziza nziza ya Yesu Kristo zihereye Yerusalemu zihereye mu Bayahudi. Yesu Kristo yavukiye muri uwo muco, akura muri uwo muco, Kiliziya nayo ihera muri uwo muco w'Abayahudi. Ariko ijambo ry'Imana ryakomeje gukwira hose rigera no mu bindi bihugu aho batari bahuje umuco. Mu kogeza inkuru nziza, bimwe mu bibazo intumwa zahuye nabyo, zahuye n'ibibazo bitandukanye, ariko ikibazo cy'umuco wo kugenwa kiri mu byatumye bahura bakijyaho impaka cyane, bafata n'umwanzuro. Hibazwaga niba umuyoboke wa Yesu Kristo agomba gukurikiza amategeko n'imihango bya Kiyahudi, noneho akabona gukomeza kuba ari umukirisitu. Ngero twumvise hari impaka hagati ya Petero n'izindi ntumwa. Petero byamusabye kwisobanura kubera ko bari bamubonye agendera abatagenywe kandi agasangira nabo. Mu muco wa Kiyahudi hari inyamaswa, hari izizira bemerewe kurya, hakaba n'izo batemerewe kurya ziba zarahumanye. Twafata nk'urugero nk'uburyo bo bumva bafata ingurube bitandukanye n'indi mico, bari inyamaswa yahumanye. Hari inyamaswa batemerewe kurya kubera ko zimwe zuza izindi zituza. Hakaba kandi n'uwo muco wo kugenwa, abataragenwe babaga bitwa abanyamahanga, kuko cyari ikimenyetso cy'uko w'igitsina gabo wese yagomba kugenwa, ari ikimenyetso cy'uko koko ari umuryango w'abana b'Imana. Petero rero yadusobanura ko Yesu Kristo ari umukiza w'abantu bose, aduhuriza muri Kiliziya imwe ariko mu mico itandukanye. Ijambo ry'Imana ryakirwa mu muco, mu mico itandukanye. Mu kubasobanura rero, turumva ko Roho Mutagatifu ari we uyobora igikorwa cy'iyogezabutumwa, agasobanurira Petero ndetse agasobanurira n'abari bakeneye kugira ngo bakire inkuru nziza. Turumva ko Roho Mutagatifu ari butuyobora muri uko amaze inkuru nziza. Ijambo ry'Imana rigomba kuyobora, rigasukura umuco. Ntago umuco ari ugomba, niba harimo ibangamiye inkuru nziza, ubwo tugomba gukurikira icyo Yesu atubwira. Mu ishurirwa rero Petero yagize, turumva ko Kiliziya ihuriyemo n'abantu b'amoko yose. Yesu n'umukiza w'abantu bose, yahishuriwe abona uwo mwenda munini ku mfuruka enye. Ubwo twashobora kwibuka ko ubwo impande enye zose z'isi kandi zihuriyemo ni inyamaswa zitandukanye. Petero rero wumvaga avuga ati ntago narya ikizira, nyagasani aramubwira ati icyo Imana yahumanuye ntukacyite icyanduye. Ibyo bijyanye n'uko yatumiwe akajya mu bantu batagenywe, batari bazi bya Kiyahudi,
noneho akabona nabo bakiriye Roho Mutagatifu nkuko nabo bamwakiriye. Roho Mutagatifu rero koko ni isoko y'ubumwe, niyobora umurimo uyogeza butumwa, akaduhuriza umuryango w'abana b'Imana twese tuyobowe na Yesu Kristo umushumba mwiza. Twese rero twohiwe Roho umwe, muri batisimu twahawe Roho Mutagatifu umwe uduhuza. Petero rero aragira ati niba Imana yarahaye abantu bose ingabire imwe kimwe na natwe giye twemeye nyagasani uvugabo nk'intumwa, ntago rero yashobora kuburiza umugambi w'Imana. Nyagasani yaturemye dutandukanye kugira ngo twuzuzanye. Ubumwe n'ubundi buba hagati y'ibitandukanye, ingabire ziranyuranye ariko zituruka kuri Roho umwe. Tukaba dufite imico itandukanye, umuco wose akaba ari mwiza, tukagomba kubahana kandi tugihita ku kiduhuza. Twese duhujwe no kuba turi abana b'Imana, dusangiye batisimu imwe, dusangiye umushumba umwe Yesu Kristo, twahawe Roho umwe, bityo ibyo ngibyo bigatuma noneho twunga ubumwe nk'abana b'Imana, nk'uko n'umubiri ugizwe n'ingingo nyinshi ariko zikagira zigakorera hamwe zikagira umubiri umwe. Twishimire natwe rero kwa muri iyo kiliziya gatolika kuvuga itagira imipaka, ihuza abantu bose, tugahuzwa nuko kwemera kumwe, batisimu imwe, twuhiwe Roho umwe, na Yesu akatubera umushumba umwe rukumbi. Ijambo ry'Imana nicengere muri twe, risukure ibigomba gusukurwa, maze twese tube tuyoboke Yesu Kristo umushumba mwiza, tuzanezerwe ko tuzabana iteka mu ijuru. Nyagasani Yesu nabane namwe. Okay.